Ibiceri desi. Ese ko ndi kubona mwagomeje We kwiganirira? Ntabwo waducika, ntabwo waducika. Ntabwo byumvikana. Ntabwo bibaho. Ni gute se ntabacika? Telefone ebyiri ku biceri Ese desi. njyewe naje kuganira namwe. We, Njyewe naje kuganira namwe. Bose moto, we moto, we moto, moto. Kabisa njye ndabona nayobye kweli. Ese wayobye gute, man? Si wambwiye ko ari ahasi? Yandabuye ngo ni ahantu hari amataje kwaje. Ngaho nyumva, none se aya yose si amataje se? Ni amataje, ariko Aya yambwiye ko yose ahantu itaje. None se kuri uzi nyine hose ari amataje nyine? Reka, biravuna kugenda ahantu utazi ibintu cya ibi nabyo kweli kabisa kabisa ibintu biragoye. Ariko man, uraza kongera n'amafaranga, man. Reba nyine ukuntu twagiye tuzenguruka ahantu hose, urongera amafaranga. Cya, ndabibona, ariko ewe. Ngo urebe Ikibazo turagiye ni uko unzengurukije iriya hirya hose, urazanye hano. Cyangwa reka tugende turebe umuntu tubaza. Reka turebe nyine umuntu tubaza hano mwana, kuko nanjye ndabona nyine Nta gikeneye kabisa. Wumva. Baraha, bro. Muraho neza. Ni sawa se? Wanyweye amata se? Nareba. Aha ngaha rero zikahita bazita Zamburi, ariko mwahageze. Zamburi? Hano hirya niho hano imbere niho bita Zamburi. Ese mwana, wowe nyine bakubwiye ko ari muri yitwa gute? Cya, nanjye dukumva bambiye Zamburi kabisa, Zamburi ko mbitekereza ni Iyi karitsiye ni Zamburi? Hano turi cyane ni hari? Muri uyu mudugudu niko bahita. None se wanyije telefone ho gatoya? Telefone bayinyibye, ntayo mfite. Ese nawe bayikwibye, mwana? Hano hantu hari n'amabandi man, ahubwo hano imbere ahubwo. Cyangwa nawe uribanda? Karitsiye Sha, ziracana. Oya. Sha, mwana nyine, mwana, urakoze nyine kujya. None se man, ko mbarangiye nta kintu muri bumarire? Natwe nta kintu dufite twa Nta n'ifege muri bunsige? Nta kintu dufite kabisa. Nta n'ijana, man. Ese ko udasa nk'umuntu w'ifege, mwana? Wapi, none se iyo umuntu agiye gukora ikintu arabivuga, ariko ni mumpaye iryo joro ntarebe. Winywera agafege? Yego. Mbese mwana, ko natwe nta kintu turiho se? Mfite kabisa. Ntariyo, tuzasubira ubutaha. Sawa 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 sawa. Natwe nta kintu. Sawa, urakoze, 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 urakoze. Ntarebe. Nyine batubwiye ko turi muri Zamburi se, reka twegere imbere turebe nyine ko tuhita tumubona uwo musita. Harya ngo ni umusita wawe? Ni sister wanjye kabisa. Cyane chéri wawe? Oya, tuvukana. Abachéri b'iki gihe, abachéri. Abana b'iki gihe ni Wapi, mwebwe muba wapi. muzi ahantu bari. Wapi, wapi kabisa. Amota na Twegere hariya nyine ku ruhande, man, turebe nyine ko uwo musita twamubona. Kabisa sha, moto. Hangize pe. Twegere imbere turebe, ariko mwana nyine tutaza gushwana, sibyo? Na nyine urabona nyine mwana, imihanda yose wanyirukanyishije, uwo muntu twagiye kureba ari he, mwana? Sha, ndi guhamagara phone ntigucamo, sinzi ngo ni iki. Ngo reba nk'ahantu hose ubu nkuye n'iriya hirya hose mu mihanda yose, reba amasaha Sha, tumaze moto hano. ntanjye sinjye kabisa. Wowe uvuye kuri moto, mwana, uvuye kuri moto, uvuye mwana nk'imihanda yose nyine wanyirukanyishije, none se uwo muntu nyine ari hehe, mwana? Sha, nanjye ndi guhamagara ntawe uri kubibona do. Ducwita iba. Oya mwana, nose ubwo nyine ngaho nawe nyine mbabara umbwire, uyu nose ubwo biragenda gute? Njyewe mba mfite akazi, mba ndi kwikorera mwana, njyewe mba nibereye. Oya, turabizi. None reba ni ahantu hose akazi muba murimo. twazengurutse. Turabizi, ni akazi muba ni akazi kanyu muba murimo. Nose nyine biragenda gute, bro? Nyine nawe Biragenda reka muhamagare, niyitaba abone. Nose umuhamagaye inshuro zingahe? Ya, inshuro muhamagaye ntabwo ari nyinshi, ariko izo muhamagaye ntabwo arafata phone. Moto bimeze gute? Sha mwana nyine, nawe ngwino utugire inama, mwana. Bimeze bite se, bro? Nawe tujye Gute abantu b'abagabo baba bari nawe man nyine ntabara nyine. Uyu mujama yanteze, urumva arambwira ngo aje ngo gushaka umusizi, turazenguruka ahantu hose, tumaze kuzenguruka nk'umurenge wose, uwo musista twamubuze. Niyo nanjye kugira ngo mufashe, mubanze munyishyure, kuko i Kigali ntabyubura. Ese nyine wadufashe, mwana? Nose ubu ngubu nidufatana hano tukarwana n'uyu mujama, ubu arigwa ndende. Oya mota, nta mpamvu yo kurwana. Nose bro, uragiye, mwana? Hagati yacu ngiye nawe, sibyo? Reka, Urajya reka, reka, guhuruza abantu. umva, nawe reka. Ndakubaza, urajya guhuruza abantu, ibintu ni ibyacu, sibyo? Oya man, rega Niwe mwana. wantwaye cyangwa niwe wantwaye? Ni njye wagutwaye. Ndabaza. Wegeye aho ujya wongeye fatanye nawe turwane, turebe umuntu Turwana se tugira abantu inama. barwana ku muhanda gutya? None se Dufite kumvikana, uwo muntu tukamutegereza akaza. Nyine kujya none se ayo masaha turamutegereza nawe urayanyishyura? Oya, ntaza turagira uko tubyumvikana. None se ubu Nataza se? izi karitsiye ntago nziza, sibyo? Nataza nyine Izi biragenda karitsiye ntago nziza, yaje gushura mushiki wanjye. Umva rero Reka tumutegereze. Umva nyine mubwire, bro. Tumutegereze, sibyo? Ndi guhamagara phone uri Nawe reba. Niza ku mayinite. Tize ku mayinite. Meza kasike yanjye mubebe. Oya, ntago Gira oya, ntago utese. byumvikana. Meza kasike yanjye man. Oya, reka nkubwize ukuri. Umva nyine. Oya. Meza kasike yanjye. None se nyine urajya nyine bigenda Oya, banza gute? umpereze phone yanjye. Iyi- Wanyatse amayinite, sibyo? None se umva nyine, none Wanyatse se amayinite, sibyo? none se amayinite Wereka mwishyure. Uranyishyura gute se? Oya, Njyewe reka n'umwanya nahagaze hano ugomba nawe nyine kunyishyura. Gupfukira ni abakirana. Sita nyine na sita nawe reba nyine uyu mutipanu namukunze hano ngo ashaka kunyishyura. Njye ndi Gusa kumubwira nyisaba ati, sibyo? kandi mamaze amasaha 2. Oya, njye niba yifashe yamfasha nkura mu rugo, sibyo? Reka twabivuganye, urabona anzane hano, sibyo? Turaje turahagera, baje kuhagera mwishyure. Nase ahantu hose twagiye nyine wowe ntabwo nyine unyishyura. Nyine ntabwo unyishyura. Nose amafaranga ndi kuguha ntabwo uyishaka? Nose uri kumpa amafaranga ya senyisa nyine wowe Ushaka wagwa phone senyisa yanjye n'amasaha tumaze Niba udashaka hano. gufata Nyine amafaranga, beza kasike yanjye Oya, man. mumuwe. Ntabwo ndi Beza kuki- kasike oya. yanjye man. Amafone yanjye. Mwana, uyu mutama Amafone ngiye yanjye. turanarwana man, turanarwana ahangaha. Mureke Nyine tugomba nyine kurwana. mureke Nose nyine mbagire inama. We umva njye niba yanyweye iriya hirya hose nanyishyure n'amasaha nahagaze hano. None n'uwo musisita ari kumuhamagara ngo aje kureba. Eh? Wamukuye he? Namukuye iriya hirya nyine, ntago nanjye ntabwo. Iriya hirya umumotari utazi ahantu yakuye umuntu. Wese ntahazi, we yahavuze. Maze nawe. Nawe ntahavuze. Abamotari. Njye yanyweye Kimironko, ibyo aranzana hano muri Zambura. Sister wanjye yari yabyengeje kumureba none. Ariko ubundi uwo musisita man uri kuvuga ari hema? Oya, ndi kumwishyura amafaranga akanga kuyafata. Nyine angahe nyine uri kunyishyura nyine nk'ahantu tuvuye n'igihe Twavuganye guys, nose twavuganye. ngabwira igihe twahagarariye hano, tuhagaze amasaha angahe utuye gushaka uwo musisita? Igihumbi ni make se? Nose atari make? Twavuganye sex ngo haye tipu ngushyiriraho. Reka wowe ugomba no Ngushyiriyeho. kunyishyura. Nose ubu ngubu iyo njya mu kazi mba maze gukora angahe? Nose ko utagiye mu kazi, ubu ngubu ukaba uri gutongana, uri gukora. Nyine ntago nyine nankorera ibyo ngiye shaka. Yakugejeje aho washaka akakugera. Kinyahangeje shedi kumwishyura gute se utadari gufata Nyine amafaranga? Name phone yanjye. Nose sita nyine Oya, njye urabona- ndashaka njye mama name umva, phone yanjye, mama bite ahagaze byawe? Oya, amasaha we, 2. amafone yanjye. Itonde nyine man, Oya, itonde man. Nyine mureke Itonde kurwana. man. Amafone yanjye. Ese urabona wowe Oya, urabona amafone wowe yanjye. urabona Nyine wowe mureke wageze amasaha. kurwana. Oya, ndi kukubwira. Mana we, Wowe wageze reka mbagire inama, amafone reka yanjye. mbagire inama. Njye ndi Zimeze ute? kukubwira amafone yanjye. Nyine wowe wirwana. Ahubwo Oya, nawe ndi meza- kurwana. meza n'akasike. Oya, reka Meza ntabwo n'akasike twakirana, ntabwo twakirana. Meza n'akasike yanjye man. Nose urajya nyine bigenda gute? Wowe uramereze phone. Nose ukeka ko ubundi iyo kasike yagura iyi phone umara iyi phone Nyine sigura mureke ibyita? mureke mbagire inama. None se ko muri kurwana, njye Wowe ndi reka hano sita nkora tugire iki? inama. Reka mbabwire. Byose niba umuntu atari gushaka kumva bimeze Aho ujya tukomeze igihe dufatane, reka sita tugire inama Ndagutereza. ukuntu biragenda. Njye rero reka mbagire inama, ndabona ibintu byanyu bigoranye. N'ubundi RIB iri hano inyuma gato. Wowe mushyire kuri moto mujye kuri RIB, mugende Oya, njye tugende. babakiranure. Oya, njye ntabwo Mugende, wambwira uburyo ndi mugende. kukwishyura amafaranga yanjye, sibyo? Tugenda kuri RIB nta RIB. Ndumva Oya, ndumva nta kibazo. ibyanyu bidasobanutse. Nta kibazo, ikasike urayibona ko umpaye telefone yanjye. Niba ushaka kuyijyana yijyane, noneho ndebe ko bihura. Njye se wancika utampaye phone yanjye? Nose iyi telefone igura angahe? Si iry'itanu Ushaka igura? ubwomereze phone yanjye. Iki? Kuko yambwiye ko ahagurukiye ntaragera hano gusa, kuko kamuhamagare numve. Alo? Ese igihe mwambwira ko mwaje ntabwo murahagera? Ntabategereje rwose, nahebye pe, simbizi byabagendekeye gute. Ntabwo ni gute man, ni Oya, gute? ntabwo wanyurira na Njye moto. man narigendera man, niba ubona wowe niba ubona iyo kasike. Bro, Bimeze bite? ameze neza. Bimeze neza. Ko wabyibushye se? Kubyibuha ntako cyane. Shamba twari tugukumbuye gusa, shaka ikirori cyashyushye, ni wowe wenyine twaheruka kera. Umva sha. Nawe iteye agasitoni kabisa. Nuko nyine. Kera pe. Mwana, ariko nimunyishyure man, igenda ase man, urajyaho turimo duserera man. Si umumotari ashaka ikira. Ntabwo wamwishyuye? Nyine igihe Twasere twaserera. kuba amafaranga ntabwo ari kuyafata. Wamuhaye angahe? Ndi kumuha 1000. 1000 cyose? Ahangaha tuhagendera yajyanye. ibiceri 300 na 400, wowe uri kumureba. 300 se moto wabonye ya 300 ibaho? Uzabaze ngewe umumotari ahangaha mwishyura ibiceri 300 cyangwa 400. Ahubwo usanze turi no guserera. Sha, man. Muhereze desi ahubwo, muhereze desi atugende. Ngo yayifashe ngo ntawe Neza mwishyura. ku mayinite sisita. Ujya wiyimuha nawe. Uyimuha. Reka mutize ahamagare yancika se. Reka. Reka nize mwaribe. Ngo nimugomeze muganira. None se twujyanye telefone ebyiri zivunjijemo ibiceri desi? Ese ko ndi kubona mwagomeje We kwiganirira. ntabwo waducika, ntabwo waducika, ntabwo bibaho. Ni gute se ntabacika? Telefone ebyiri ku biceri Mbese desi. njyewe naje kuganira namwe. Njyewe naje kuganira namwe. Bose moto, we moto, we moto. Kiriya kimotari kigira ubwenge. Ubu se koko ndabigenza gute ko telefone yanjye barayitwaye? Telefone yanjye yari irimo tiktok imaze kugira batwaye iyanjye kandi iyawe yari iyateye. Byihore, ariko yari imbabaje ni ukuri, hari hariho ibintu by'ingenzi. TikTok yanjye Bizanye amaganya, uraruta iyanjye se yariho amafaranga. Yego se. Yanjye yariho amafaranga sha. Ahubwo reka nkubwire njyewe. Abamotari b'iki gihe babaye bati Nanakubeshyaga, uzi ko nta n'ikintu cyari gihari. Kariya dore kare. Nta Ntabwo cyari wabimbwira. Igiseri. Aka cyane. Ni ukuri. Utese. Nta gihari. None se mwambwiraga ngo iki? Twagira ngo nyine uze udusure. Eh. Ako murasibye. Nawe mitike nitaye. Itike kandi telefone yanjye bayitwaye. Kera vuba ntabwo ndi namuganyinisha, ariko banarishije akazi kanjye ngo uzangaha matike nitaye. Ndarusha iyanjye se? Ndarusha iyanjye igiye? Ndarusha iyanjye igiye se? Ubwire se wangahe mitike nitaye? Mitike nitaye nyine nemeye guhera. TikTok yanjye barayitwaye. TikTok urarimba Yari ifite ama TikTok. views, yari ifite Aririmba ama TikTok abafollowers. wiki. Tugende nyine tujye mu rugo. Oya, ntabwo Njye mvanga. kugura tike guta kuko nta kirori cyari gihari. Wenda niba ari itike wowe tugende.